Nzanye hano. Aha, batangare ko utaruzanywe n'umuceri, dore ko ufite n'akadajyanagure gateruye ibagiro. Umuceri kugeze ryari? Ariko se ko Uvanze abazinga. Igihe mwahereye ubundi muri mu biki aho ngaho? Si undi muyobo, igihe twahagarariye hano mbona ari ugushingaraza hano. Ariko Ikintu kuki cyadutwaye utavuga ntabwo nk'umuntu tukizi, ufite ntabwo ari ubwonko ugutora bwinshi? abamisi. Gusa wowe ukandika message. Bande yitwa nde? Ubwo nawe uravuze, ubwo se uvuze iki? Nta kintu kizima uvuze. Ndi kubona iyi lisite ibangamira se ko bitangiye kuncanga. Tugiye gutora noneho, aya matora yaba ameze itera kubona aya matora ariho ameze byamufasha. Ariko ino lisite irabangamiye, ntabwo imeze neza. Abakandida bo b'iki gihe noneho nsigaye mbona ewa ibintu bya fake. Ino lisite ndi kubona ibangamiye cyane kabisa, ndi kuhareba. Reka nguhereke nawe. Reka wenda bo batambwiye. Hasi si iyi ngiyi? Eh, naho. Abakandida b'iyi minsi nabo ibintu byabo reka Basigaye reka. bagorana, basigaye bagorana. Aya matora araza kungora pe. Kabisa. Karibu mwinjire. Mwinjire, mwinjire rwose. Kubona mwari mwanakererewe da. Ushobora guhura n'amabandi agafata bafite nk'urusuti, bafite nangwa igiti bakagigucumita mu nda. Okay, ndakeka icyabazanye murakizi. Icyatuzanye ntabwo ngiye ngizi, kereka nimba aba bantu bo bakizi. None se waje gushingaraza hano utakizi, ahubwo urava. Ngewe se ko naje kwifatira umuceri, nimba iyo naje gufata umuceri nyine, nimba utabizi byose simbizi, wowe ufite icyakuzanye. Aha, ngatangare ko utaruzanywe n'umuceri, dore ko ufite n'akadajyanagure gateruye ibagiro. Umuceri kugeze ryari? Ariko se ko Uvanze abazinga. Si undi muyobo, igihe twahagarariye hano mbona ari ugushingaraza hano. Ariko kuki Ikintu utavuga cyadutwaye nk'umuntu ntabwo ufite tukizi, ntabwo ari ubwonko bwinshi? ugutora abamisi. Gusa wowe ukandika message. Ubwo nawe uravuze, ubwo se uvuze iki? Nta kintu kizima uvuze. Ubwo nawe uraretse imituri, nawe ngo uri kuvuga ngo nta kintu kizima uvuze. Ahubwo nawe ubwo se wowe niki cyakuzanye? Ubwo nawe ndi kumva ufatikanyije na bariya bazanywe n'umuceri. Umuceri nduryoha. Yesu we, Imana igufashe ubu. Ese ubundi igihe mwahereye ubundi muri mu biki aho ngaho? Ziba. Eh, nijye ubwiye ngo nzibe? Gusa ndi kukubwira ngo zibe, ubundi icyo wazibye. Kaboyo. Karame data. Umuceri uguriye atangiye gusohoka, bivuze ngo umuceri ubaye mwinshi. Gutya. Bazanye ikintu cyo kuwushyiramo. Ikintu cyo kuwushyiramo, kubera uriya muntu agiye, buriya umuceri uhise ujya mu kidunguri nyine, ubaye mwinshi. Ahubwo wajya kugura kilo 100, ariko n'imifuka hano buriya umuntu yashyira no mu ngwego. Oya, niba ngombwa ushyiramo ibyo, ariko si zo ni inkweto wajyana, ni ibitsitsi by'ibigomba. N'iri koti ryanjye ryaguzwe 2000. Nta kuntu bigaragara, wajyana ubwenge ufite si n'ubwawe, kuko mu mutwe wajyana igipapayi cya mazi. Wanakijya ariko da. Ubundi utetse ibintu byo kubeshya nawe uzi kamaze n'igihe kinini. Agafuni. Ni agafuni nyine, uri Bose agafuni. Ufite umugore, ariko ufite umugore? Nyine njyewe umugore wanjye bamwita Sugira. Bose ubundi Bihagazeho bya singibi se. Wabihagazeho ntibyacikamo.